Ukraine. Zvituye pro сьогоднішній ubugambanyi bw'abasirikare bari mu gisirikare cyacu cy'igihugu bari gukorwa n'ubutasi bw'igisirikare cy'Uburusiya bukomeje kudushegesha bikomeye. Ibitero bihambaye mu murwa mukuru Kiev byabyukiye ku muryango muri iki gitondo ni ibitero byo mu rwego rwo hejuru, ariko byose biri kwibasira uduce turimo abasivili. Turasaba ibihugu by'amahanga kuduha intwaro zirinda ikirere za S-300 kuko S-500 zo zikomeje gushegeshwa bikomeye n'ibitero bihambaye by'indege z'intambara z'Uburusiya. Ibyo byose ni umugambi munini wa Perezida Vladimir Putin ushaka kugira ngo adushegeshe adushyire hasi, ariko ntabwo tuzabyemera. Ndabizi ko ibihugu by'inshuti magara ya Ukraine birimo Espagne, birimo Butaliyani, birimo Ubwongereza, birimo Budage, Denmark na Canada birakomeza kudufasha. Icyo mpamya kandi gikomeye nuko imbaraga z'Uburusiya turi hafi kuzishyira hasi. Reka tubanze tubone intwaro zikomeye zirinda ikirere cyacu, ubundi bitero byo mu kirere by'igisirikare cy'Uburusiya bibure icyo bikora hano mu murwa mukuru Kiev. Dore ko ari wo mugambi munini wo gushaka kwataka ingufu umurwa mukuru wacu bakawukira hasi, ariko ntabwo bizakunda. Perezida Vladimir Putin n'umugaba mukuru w'ingabo z'igisirikare cy'Uburusiya uri ku butaka bwacu bafite umugambi wo gusenya Ukraine bifashishije indege z'intambara, ariko ntabwo bizakunda. S-500 twari dufite hano mu murwa mukuru Kiev zo zamaze kwangizwa, ariko inshuti zacu zatubwiye ko ziradwa S-300 ifite ubushobozi bwo guhangana n'ibitero by'igisirikare cy'Uburusiya. Icyo mvuga uyu munsi, ndashishikariza abasirikare b'abanyayikoroni bose bari ku rugamba gukomera kandi bakamenya ko muri twebwe twamaze kugira abanzi benshi b'abanyayikoroni bashaka kutwiyomoraho, barashaka kudutera umugongo, barashaka kumva iby'igisirikare cy'Uburusiya givuga kandi gikora babahaye amafaranga, ariko ntabwo amafaranga bari kubashukisha azabaha ukwishyura ukizana mu gihugu cyabo ku butaka bw'abasekuruza babo. Niyo mpamvu ndatabaza ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifite ubutasi mu rwego rwo hejuru ko biduha abatasi bakomeye bakaza mu gisirikare cyacu kumenya umugambanyi nyakuri, kubera ko twebwe bamaze kudutandukanya. Ariko kandi ikindi mvuga, inama y'ibanga yabaye ejo i Moscow mu Burusiya iyobowe na Perezida Vladimir Putin n'umwungiriza mu bijyanye n'umutekano w'u Burusiya Medvedev Dmitri, bagamije gukora plan yo kurimbura Ukraine mu rwego rwo kutunegekaza mu buryo bwa burundu. Ntabwo bizakunda kubera ko natwe twamaze kumenya icyo tugomba gukora mu gihe umugambi wabo utari watangira. Icyo mbabwira kandi gikomeye, buri munya-Ukraine abaye ari umugore, umugabo, umukobwa, umusore, umwana ukuze, mwese mushyire hamwe umutima, mushikame mwumve ko Ukraine igomba kubayo ifite abanya-Ukraine nyakuri bakunda igihugu cyabo. Ndabizi ko uyu munsi Perezida Vladimir Putin ari ku gitutu cy'uko afite ubwoba bwo kuzaryozwa ibyaha bikomeje gukorwa n'igisirikare cye ku butaka bwa Ukraine, ariko byose yabikora uyu munsi, yabikora ejo, yabikora ryari, icy'ingenzi kandi gikomeye nuko Ukraine izabaho igihe cyose. Iyi ntambara iriho ariko izarangira. Urugamba bifuzaga ruzamara iminsi itatu rumaze kugera mu mezi atanu. Icyo ni kikubwira ko igisirikare cyacu cy'igihugu gikomeye. Ntabwo umwicanyi Putin azagera ku ntsinzi y'ibyo yatangije. Ndabizi ko tuzarwana kugeza ku munya-Ukraine wa nyuma. Amaraso munya-Ukraine wa nyuma azameneka kugira ngo turengere inyungu z'abanya-Ukraine zose n'ubutaka bwacu bwose. Uyu munsi bafite Donbas, bafite uburasirazuba bwose, bafite amajyepfo yose, ariko ndabizi ko twabibahaye ngo tubanze dushyire hamwe ku meza y'ibiganiro ingingo za buri ruhande tubone gusesengura nyakuri. Ariko turababwiza ukuri ko ingingo yitwa kurekura santimetero imwe y'ubutaka bwa Ukraine ikajya ku Burusiya yo ntibizakunda. Bari kwihutisha kamaramaka kugira ngo batwambure ubutaka bwacu, ariko izo tuzazirwanya mpaka. Intwaro zikomeye zacu barimo baratugenda runono bakazisandariza mu bubiko. Ibyo byose ni uburyo bwo kugira ngo ubushobozi twabonye buze kubanegekaza nabo bakabashyirwa hasi baburimburire kure. Ibyo byose ariko kandi ndabizeza abanya-Ukraine muri ku rugamba ko
tujye gukorana n'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakavumbura abo bagambanyi bari muri twe rwagati bari kumenya imipango yacu dufite bakatugambanira ku mwanzi wacu ariwe Putin ubundi nawe agakora igikwiye cyo kutunegekaza niyo mpamvu nshishikariza buri umwe wese uri ku rugamba buri umwe wese uri mu nzego zishinzwe umutekano wa Ukraine kugira ibanga rikomeye ku migambi minini dufite yo kushaka uburyo twihesha icyubahiro tugakubita Uburusiya. Lukashenko yamanutse mu majyaruguru yacu igisirikare cya Belarus nacyo gikomeje gusuka ibibombe bikomeye bihitana abasivile ndetse twamaze gutakaza cyane metro nyinshi uvuye ku mpaka uduhuza n'ibihugu byombi. Ibi byose Lukashenko aritwaza ko hari ibisasu byavuye ku butaka bwacu bikajya ku butaka bw'igihugu cye ariko ntabwo ari bwo kuri guhari ahubwo nuko yashatse imbarutso iyari yose imuha uburenganzira bwo kwinjira ku butaka bwacu agafatanya na sobuja we Vladimir Putin. Ndababwiza ukuri ko inshuti magara zituzengurutse mu burasirazuba bw'igihugu cyacu ntazo uyu munsi bose abo mwatekerezaga ko dufite inkomoko imwe kuri Ukraine n'abasekuruza bacu bose babaye abagambanyi bacu duhanze amaso yacu uburengerazuba bw'isi kuko bwadufashe kuva urugamba rwatangira mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turagenda uyu munsi tugeze ku munsi w'ijana na mirongo ine na gatandatu turabizi ko intsinzi izagerwa uko byagenda kose iminsi itatu kuri bo bamaze kubona ko bibakomeranye bari gushaka gushyira imbaraga nyinshi zikomeye indege zitagira abapilote zavuye muri Iran nizo zikomeje kudusegesha bikomeye niyo mpamvu mpamagara imiryango mpuzamahanga gufatira ibihano bikarishye Iran igahagarika ubufasha ku gisirikare cy'Uburusiya kuko izi drone ziri gusuka misile zikazirekurira kure kandi bikatugiraho ingaruka zikomeye abasirikare benshi bamaze kwitwa nizo drone ziri kurekuza misile muri metero 800 ibyo byose nibyo bituma ibihugu bikomeye mwisi mutekereza ku bihano byagutse bigomba gufatirwa Iran kubera ko ari umufatanyabikorwa mu gukora ubwicanyi ku butaka bw'igihugu cyacu. Ndasaba imiryango mpuzamahanga gutekereza ko abanya-Ukraine bari mu bibazo bikomeye nta miti iri mu mavuriro nta byo kurya biri mu maguriro umutekano uri hasi nimwongere ubufasha butabara abanya-Ukraine kuko natwe turi hafi kugaruka kuko tubona icyizere kigaragara ko turi hafi kubona ingufu za gisirikare zizaduha ububasha bwo gukubita inshuro Uburusiya bwa Perezida Vladimir Putin.